nejejwe nuko mbonye yese zirindwe imvanye mu kanama nyemoramaka bigendanye n'ibisigo ndumva rero n'igisigo nubundi nagisubiramo maze kuvuga ni na byiza cyane nicyo nise igitabo cy'amateka Rwanda humura shenge ndasoma igitabo cy'amateka nibuka byinshi byahise ndetse ndeba n'ibyubu niyo mpamvu mbibibangangira nehe na genocide yakora abatutsi nyuma y'isura mbi yaranze urwagihanga abantu bicanyira ubuzo mwene muntu yabyukanaga ibaza kararanirinde uwari umukire bwacyaga aba umutindi witwa ngo yarabyawe waratsembatsembye paka no kubuza ukuru gusa bacumugani rwagatinze kazaza n'amenyo ya ruguru byaratinze tugera ku mahoro buturi muri demokarasi y'umutuzo 59 karabimye benshi barirukanwa ngo igihugu n'igito ya 94 mu ndani biradogera miliyoni renga abanda cyanje narakugayo ene nako umbabarire nikiniraga irega nanjye nago ari nje ndasanwa uhungabanye kubera byinshi bona mu gitabo cy'amateka uyibuka utekereze ku Rwanda amateka taratubereye meza mo katatatangira umwiryano umuzunga sahura ajyana iwaba dukupinwa ngo tumarane twese data wa twese buri giye mbyibutse binera gahinda nyibuka ijambo data yambwiye tuti mwana wanjye uzapfa ukunda igihugu cya none mwana w'u Rwanda irekure umve kuri umunyarwanda iwe nimba n'amarira atemba ku maso kubwa sogo kurawe wakundaga cyane ndakubona ngumva umutima uratera cyane akira kagatambaro wihanagura umuzungu watworetse atazumva ko twabaye rwatwa